Hashize iminota mike cyane, Murindahabi Irene yafashe umwanzuro kuba yakubaka urugo rwe hamwe n'umukunzi we Liliane, nk'uko yamaze kubitangaza ku rukuta rwe rwa Instagram. Save the date yamaze kwishyira hanze, ni ku itariki 15 z'ukwezi kwa munani. Abantu benshi bari bazi ngo ni Aisha, abandi batekereza ko ashobora kuba yashakana na mwe muri bari abana amanaginga, ariko siko bimeze. Umugore we ni Liliane, nk'uko Irene yamaze gushyira save the date hanze. Ni ibintu byatunguye abantu benshi, ndetse nanjye ndimo, nawe ushobora kuba urimo, kuko nta muntu wari witeze ko Irene yashaka. Yifashishije umurongo wo muri Bibiliya, mu Migani igice cya 31, umurongo wa 25 kugeza ku murongo wa 26. Haranditse ngo: "Imbaraga n'icyubahiro nibyo myambaro ye, kandi igihe kizaza azaba agiseka atacyitayeho. Abumbuza akanwa ke ubwenge, kandi itegeko ry'ururimi rwe riva ku rukundo." Ni amagambo yaherekeje save the date ye muri description. Ni aya magambo yashyizeho aboneka mu Migani igice cya 31, umurongo wa 25 kugeza ku murongo wa 26. Abantu barimo Kadafi bavuze ngo izi ni prank. Abantu barimo ba Kamikazi Dorcas amanaging barize cyane, maze baramubwira ngo amahirwe masa mu rugendo rushyashya, mu ntambwe nshyashya ateye. Ndetse bacita nabo bamwifuriza urwo ruhire. Hanyuma uwo bita Rigani aravuga ngo ubukwe bwiza, mwana wa mama. Ariko muri reply y'uwo bita Rigani hajemo umuntu aramubwira ngo yanka wamwemereye naramuka agutanze, gira vuba uyimuhereze. Wowe niki kigutunguye kuba Irene agiye gushaka? Wari warabyiteguye cyangwa nawe ni ibintu bigutunguye? Umwe mu ba influencer ba hano mu Rwanda yari yaratangaje ko vuba aha ngaha turi bubone save the date ituruka muri MIE, ariko ntitwamenya ngo ni Irene cyangwa ni umukobwa we Dorcas ugiye kuba yashaka. Nuko bigenze, Irene nuko abigenje, we n'umugore we bafashe umwanzuro wo kuba bazashakana ku itariki 15 z'ukwa. Nuko nguko Irene abigenje. Niki kigutunguyemo? Ese ubuze abantu bari gutegura iki? Ariko abantu benshi bari baratekereje ko bazashakana na Aisha, kuko bari bamaze igihe basa naho bafitanye agakungu, baganira nk'aho bari mu rukundo. None tubona bahuriye muri filimi, turavuga ngo se ibi bintu ni ibiki? Rero nuko byaje kugenda. Ubu ngubu Irene na Liliane ku itariki 15 z'ukwa munani, umwaka wa 2025, urugo ruraba ari urugo. Bamwe batangiye kuvuga ngo Irene, ubukwe ni ubwacu, umugore ni uwawe. Batangiye kwemeza hakiri kare. Ese wari witeguye ko Irene uyu mwaka nawe uri burangire ashatse? Ko muna iyi myaka noneho abasitari bagiye gushaka? Reka dutegereze turebe ninde uzakurikiraho. Njye ndi Ipimedite, ndabakunda cyane, tuzahure mu biganiro bitaha.